neza nitwa Raymond. Duherukana ubushize turi kureba uburyo ki dufasha abantu barwaye indwara zitandukanye, cyane cyane indwara zidakira cyangwa se indwara za twibanire, bamwe bazita indwara zitanduza. Nicyo gituma muri uyu mwanya tugarutse kugira ngo tuganire ku ngingo y'uyu munsi, nko twabasezeraniye ko tuzagira uruhererekane rw'ibiganiro kugira ngo dusobanukirwe n'indwara zidakira, by'umwihariko diyabete na kanseri bijyanye n'amoko yazo. Uyu munsi rero turaganira ku ngingo yerekeye ivuga ngo tumenye neza indwara ya diyabete n'ubwiyongere bwayo. Ni igice cya mbere kuko tuzakomeza tureba ibimenyetso byayo, impamvu zibitera, uko umuntu yayigenzura, ukuntu umuntu yayipima cyangwa yayipimisha, uko benshi baba barwaye diyabete ariko batabizi. Kugira ngo dusobanukirwe neza n'indwara ya diyabete, turifashisha cyane cyane inyandiko n'ibitabo by'abaganga batandukanye nka muganga Ramon Gerabert na muganga Ernest Skyler. Twifashishe ibitabo bya muganga George D. Pamplona-Roger ndetse n'uwamufashije muganga Joan Sabate. Turifasha nanone igitabo cy'umuganga Clemence Mitchell n'abamufashije kubyandika. Nanone turifashisha inyandiko ya muganga Harvey Markovich, ni inkoranyamagambo y'ubuvuzi. Indwara ya diyabete ni urugero rumwe mu ndwara z'ubusirimu. Mu myaka ishize hagiye hakorwa ubushakashatsi n'inyigo zitandukanye ku ndwara z'ibyorezo. Ubwo bushakashatsi rero bwagaragaje ko ubwiyongere bwa 5% bw'indwara ya diyabete bugenda bugaruka buri mwaka. Ni ukuvuga ko buri mwaka habaho ubwiyongere bw'indwara ya diyabete mu batuye isi bwa 5%. Ubwo bwiyongere ntabwo buterwa gusa no gusaza kw'abatuye isi, ahubwo bunaterwa cyane cyane n'imibereho ya buri munsi, abantu bigana imibereho yabo mu bihugu by'iburengerazuba bw'isi, harimo Uburaya, Canada na Amerika. Iyo mibereho yabo bantu bo mu bihugu by'iburengerazuba hariho kumara igihe kirekire wicaye udakoresha umubiri, hakabaho kurya ibiryo birimo amasukari arenze urugero, hakabamo kandi ibiryo bigizwe n'ibinure byihoma mu mihaha itwara amaraso, ariko no kurya indyo irimo ibinure bibi bifunga imiyoboro y'amaraso, ibyo binure bita cholesterol mu gifaransa cyangwa cholesterol mu cyongereza. Imibereho ya buri munsi rero y'umurage w'amagara mazima dukura ku badukomokaho, genetics cyangwa se genetique ku bavuzi n'indimi, niyo nkomoko y'ubwiyongere bukabije bw'imibare y'abarwara indwara ya diyabete. Ni ukuvuga imibereho y'abanyaburaya na Amerika na Canada ukayihuza n'umurage w'amagara mazima cyangwa se arwaye dukomora ku badukomokaho, ibyo bita ihererekanyamurage, dukomora ku babyeyi bacu cyangwa se badukomokaho. Niryo shingiro ry'ubwiyongere bw'indwara za diyabete ku isi ubu ngubu. Ugukomera kw'ikibazo rero cy'indwara ya diyabete kwatumye inzobere mu buvuzi badashidikanya ku guhamya ko ari icyorezo cyo muri kinyejana cya 21, kandi abo bahanga bakemeza ko indwara ya diyabete igize inkomoko y'impfu zitunguranye z'abantu zigera kuri 1,200,000 buri mwaka, kandi zikaza zisanga impfu ziterwa n'izindi ndwara cyangwa se izindi mpamvu. Indwara ya diyabete rero ifite ingaruka zikomeye ku buzima bwa buri munsi bw'abayirwaye, kandi hariho amoko menshi y'indwara ya diyabete. Bishingiye ku bwoko bw'indwara ya diyabete, ni ingenzi cyane kumenya ngo ni iyihe mirire
urwaye diyabete agomba kwitaho, kumenya ubwoko bw'imyitozo ngororamubiri agomba gukora, kumenya guhitamo ubuvuzi bukwiriye bumugenewe, kumenya ngo ubuvuzi nabufata nte, no kumenya ngo ese muganga ubinyandikiye nabyitwaramo nte, dore ko ufite uburenganzira bwo kumenya neza uburyo uvurwa. Nta gushidikanya rero indwara ya diyabete ni kimwe mu bibazo by'ingutu by'ubuzima ku isi ubu ngubu. Mu mwaka w'1985 habarurwaga nibura miliyoni 30 z'abantu barwaye diyabete ku isi yose. Ibyo byavuyeho mu mwaka wa 2000 rero habarurwaga nibura miliyoni 171 y'abarwaye diyabete. Murumva ko imibare yari irimo kwiyongera cyane. Ariko kwiyongera kw'indwara kwagezaho mu mwaka wa 2006 umubare w'abarwayi b'indwara ya diyabete wari ugeze kuri miliyoni 246, arizo zari zihwanye icyo gihe na 3.3% y'abari batuye isi yose icyo gihe. Urumva ko 3.3% y'abatuye isi bose n'abantu benshi. Ubwiyongere bw'indwara ya diyabete bwagiye burushaho kwaguka ku rugero rw'uko abarwaye diyabete hagati ya 6 n'8% babonekaga mu bihugu byafashe umurongo w'imibereho y'abasirimu yo mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi, harimo Buraya, Amerika y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo. Birumvikana y'Amajyepfo ariho haboneka igihugu cya Mexique cy'ubwacyo cyonyine cyari gifite imibare iri hejuru cyane y'abari barwaye diyabete mu isi muri icyo gihe. Ushyize mu mibare rero guhera ubwo kugeza mu mwaka wa 2025, dore n'ejo bundi dusigaje imyaka gusa 6, iyo mibare izaba igera cyangwa se inarenze umubare wa miliyoni 380 y'abarwaye diyabete ku isi yose. Mu nyandiko y'ubushakashatsi rero kuri diyabete yasohotse mu mwaka wa 2015, dore n'ejo bundi haciye imyaka 4 gusa, yiswe ngo Journal of Diabetes and Metabolism, cyangwa se ubushakashatsi ku ndwara ya diyabete n'indwara zishingiye ku mikorere idahwitse y'umubiri. Iyi nyandiko ivuga ko ubushakashatsi kuri icyo cyegeranyo cya 2011 cyakozwe n'ihuriro mpuzamahanga ry'abarwaye diyabete cyerekanye yuko abagera kuri miliyoni 366 bari bafite indwara ya diyabete mu mwaka wa 2011. Babaze rero basanga yuko uyu mubare ushobora kuzaba ugeze kuri miliyoni 552 z'abarwayi ba diyabete mu mwaka wa 2030. Ni ukuvuga ko mu mwaka wa 2030 ubushakashatsi bwagaragaje ko tuzaba dufite abarwayi ba diyabete ku isi yose miliyoni 552. Numva ko indwara ya diyabete irushaho kwiyongera cyane. Igice kinini cy'ubu bwiyongere rero nk'ubwo kizaba kiboneka cyane cyane mu baturage batuye mu bihugu by'Abarabu, mu bihugu bya Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ariko no mu Buhinde. Aho bigoranira nuko 1/2 cy'ababana n'indwara ya diyabete nta kintu baba bazi ku bibaho bya buri munsi, kuko bayifata nk'akarwara gasanzwe koroheje. Ni ukuvuga ko buri murwayi wa diyabete iyo yamenyekanye haba hari n'undi umwe utabyitayeho, uyifite utabyitayeho atabizi. Ikiyongere kuri icyo, hafi 40% y'abantu babana n'umubyibuho ukabije ubwo baba barwaye diyabete nyamara batabizi. Mu bihugu byateye imbere mu nganda, indwara ya diyabete ni impamvu ya kabiri itera ubuhumyi, cecité. Ikaba impamvu yo ku rwego rwa 3 ituma impyiko zidakora neza. Bamwe mu ndimi z'amahanga babita insuffisance rénale cyangwa se kidney cyangwa se renal failure mu Cyongereza. Iyo ndwara ya diyabete ni inkomoko yo gucibwa ibice bitandukanye by'umubiri, harimo amaguru n'amaboko, ndetse ikaba imwe mu mpamvu za mbere zitera impfu nyinshi ku isi. Ni byiza ko dusobanukirwa na diyabete
n'ubwiyongere bwayo n'ubukana bwayo, kandi ubwo abatari basanzwe bazi ko bafite diyabete nyamara bafite umubyibuho ukabije, ubwo bamenye ko ari abakandida. Igishoboka gusa ni ukuyipimisha kugira ngo umenye uko uhagaze. Ariko nkuko tuzagenda tunabibona, hariho n'ababa bayirwaye ariko batabizi, badafite umubyibuho ukabije, cyane cyane diyabete yo mu bwoko bwa mbere itagira inkomoko cyangwa se impamvu iyitera, n'imibereho mibi twavuze y'ubusirimu ntayo muntu yagize ariko ahubwo arayivukana, ariyo bita diabetes type 1 cyangwa se diyabete yo mu bwoko bwa mbere, abandi bakayita diyabete infantile cyangwa se infant diabetes. Kubw'iyo mpamvu tuzagenda tubona ibiganiro bitandukanye bizagenda bisobanura diyabete icyo ari cyo, gufata umuntu yapimisha impamvu zayo, ibimenyetso byayo, kugira ngo nawe nubwo utari ubizi ahari ushobora gusanga ufite diyabete utabizi, kandi numara kumenya ko uyifite ntukayoroshye kuko ni indwara ikomeye. Abantu bashinduka muganga yabemeje yuko bagomba gucibwa amaguru cyangwa amaboko batari babizi cyangwa batazi ko byari kugera aho ngaho. Ikinejeje ni uko diyabete ibasha gukira iyo umuntu akurikije amabwirizwa ya muganga. Kubw'iyo mpamvu mwatugana. Nahanga mu murenge wa Kimironko, hafi ya gare ya Kimironko ku bahazi, ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, birumvikana muri leta y'u Rwanda cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda. Mwaza tukabafasha kandi hari icyizere ko mushobora gusubirana ubuzima bwanyu, mugire amagara mazima.